Ntimugatete. Iyo uteta ukibwira ko yewe ntabwo ndi bukore ibi, ntiyanduza, cyangwa ntabwo ndi bukore ibi, biraruhije, bizakorwa n'abandi, uko ni uguteta. Iyo wabigiyemo, you lose an opportunity. Ntimugatete. Iyo uteta. Umva, umuntu abwiye undi ati: "Kora iki vuba vuba kandi gisirikare." Bisa no gusaba umuntu gukora vuba vuba kandi neza byihuse. Niba hari abantu batekerezwaho uko babayeho, umuntu atapfa gushyikira mu bwenge bwe, ni abasirikare. Hibazwa ukuntu aba bantu ari bo baba ahantu hagoye kuba. Hatitawe ku buryo hagoye, baba bagomba kubayo kandi batinuba. Ku isi yose kandi, iyo usomye amateka n'amategeko agenga uyu mwuga. Ntimugatete. Iyo uteta ukibwira ko yewe ntabwo ndi bukore ibi, ntiyanduza, cyangwa ntabwo ndi bukore ibi, biraruhije, bizakorwa n'abandi, uko ni uguteta. Iyo wabigiyemo, you lose an opportunity. Ntimugatete. Iyo uteta. Umuntu abwiye undi ati: "Kora iki vuba vuba kandi gisirikare." Bisa no gusaba umuntu gukora vuba vuba kandi neza byihuse. Niba hari abantu batekerezwaho uko babayeho, umuntu atapfa gushyikira mu bwenge bwe, ni abasirikare. Hibazwa ukuntu aba bantu ari bo baba ahantu hagoye kuba. Hatitawe ku buryo hagoye, baba bagomba kubayo kandi batinuba. Ku isi yose kandi, iyo usomye amateka n'amategeko agenga uyu mwuga. Umva, umuntu abwiye undi ati: "Kora iki vuba vuba kandi gisirikare." Bisa no gusaba umuntu gukora vuba vuba kandi neza byihuse. Niba hari abantu batekerezwaho uko babayeho, umuntu atapfa gushyikira mu bwenge bwe, ni abasirikare. Hibazwa ukuntu aba bantu ari bo baba ahantu hagoye kuba. Hatitawe ku buryo hagoye, baba bagomba kubayo kandi batinuba. Ku isi yose kandi, iyo usomye amateka n'amategeko agenga uyu mwuga. Ntimugatete. Iyo uteta ukibwira ko yewe ntabwo ndi bukore ibi, ntiyanduza, cyangwa ntabwo ndi bukore ibi, biraruhije, bizakorwa n'abandi, uko ni uguteta. Iyo wabigiyemo, you lose an opportunity. Ntimugatete. Iyo uteta.